mbere yo kwinjira muri Kan umupira w'amaguru amategeko mashya kuva muri uku kwezi kwa gatandatu twamaze kwinjiza mu kirenge ariko mbere ya byose kuko tuzagenda tubigarukaho buhoro buhoro buri cyumweru umunsi ku wundi ni bande bashyiraho amategeko ni bande bayahindura twaganiriye na Gasingwa Michel uyu aramenyerewe hano mu mupira w'amaguru Rwanda yabaye umusifuzi uyu munsi arahugura abasifuzi ndetse aranareberera abasifuzi mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda hano Ferwafa reka tumuhe umwanya nitwa Gasingwa Michel nkaba nkuriye komision y'abasifuzi muri Ferwafa nkaba n'umwarimu w'ibijyanye n'imisifurire umwarimu w'abasifuzi instructor ku rwego rwo mu Rwanda n'urwa CAF kuri uyu munsi nagira ngo dutangire gahunda yo kubasobanurira ibijyanye n'impinduka mu mategeko y'umupira w'amaguru muziko cyangwa se mwumvise ko guhera ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi z'ukwa gatandatu 2019 hari amategeko yagiye ahinduka y'umupira w'amaguru nagira ngo rero tubonereho umwanya wo kugira ngo tuyibukiranye cyane cyane kubo areba kuko ubu twatangiye kuyakoresha umuntu yakwibaza ate se amategeko y'umupira ahinduka gute bigenda gute kugira ngo atugereho dutangire kubona ruhushya rwo kuyakoresha ibyo biratujyana mu kureba amategeko y'umupira w'amaguru ariho kuva ryari yagiye hwate se bituruka he bigenda bite kuko abantu benshi barabyibaza ngira ngo rero aha twavuga ko umupira w'amaguru ntabwo bizwi neza igihugu ushobora kuba waratangiriyemo hari abavuga ubwongereza hari abavuga ubushinwa hari abavuga ubuhinde hari ibihugu byinshi bivugwa ariko iyo ugiye kureba neza usanga nta surusi igaragara neza mu mupira w'amaguru benshi bakeka ko ari ubwongereza bwaba bwarashyizeho umupira w'amaguru ariko ntabwo ariko bimeze ahubwo ubwo bwongereza bavuga icyakozwe ni iki mu 1863 nibwo ibihugu bine bigize United Kingdom UK byishyize hamwe bishyiraho amategeko y'umupira w'amaguru kuko abantu babonaga bakiri umupira w'amaguru mu kajagari nta mategeko akurikizwa nta bira tubona by'umusifuzi ntaki ibyo bihugu uko ari bine rero biravuga biti ibi ntabwo ari byo reka twishyira hamwe dutangire gushyiraho amategeko y'umupira w'amaguru muri uwo mwaka 1863 nibwo amategeko ya mbere y'umupira w'amaguru yagiyeho ashyizweho n'ibyo bihugu uko ari bine ari nayo mpamvu benshi rero babyitiranya bakavuga ko ariyo byatangije umupira w'amaguru oya ahubwo nibyo byatangije amategeko y'umupira w'amaguru bigeze mu 1904 kuri ibyo bihugu bine hiyongereyeho ibindi bihugu nabyo byari byatangiye gukoresha ayo mategeko ibi bihugu bigeze kuri 7 yongereyeho Bubiligi Buholandi Bufaransa n'ibindi bihugu noneho bishinga icyo bise cyangwa se icyo twita uyu munsi FIFA impuzamashyirahamwe cyangwa se Federation Internationale ya Football iyo FIFA rero ikaba kuri uyu munsi tuvugana irimo ibihugu 211 akaba ariyo ihuza ibihugu byose byo ku isi bikina umupira w'amaguru wavuga uti wenda se iyo FIFA niyo ihindura amategeko niyo oya bya bihugu bine byari byarashyizeho amategeko y'umupira w'amaguru byagumanye wa mwihariko wo kugira uruhare rukomeye cyane mu guhindura amategeko ibindi bihugu bisigaye kuko bya bihugu bine nabyo biri muri 211 bya FIFA ibindi bihugu rero bisigaye byohereza intumwa ariko zikanyura muri FIFA FIFA ikaza ihagarariye ibihugu byose bindi bisigaye bigahura na bya bihugu bine bikashinga urwego bise IFAB International Football Association Board IFAB ariyo muzasanga kenshi mu mategeko y'umupira w'amaguru igiye igaragara ririya zina rero nta kindi rivuga International Football Association Board ni urwo rwego rushinzwe gukurikirana guhindura cyangwa se kugira ibyo rwongera mu mategeko y'umupira w'amaguru urumva bya bihugu bine biba biri byicaye hano FIFA nayo ikaza izanye nayo amajwi angana na ya bya bihugu bine yombi bikaba bingana ihagarariye ibindi bihugu byose bisigaye noneho
bakumvikana kugishobora guhinduka uwambwaza uti ese igitekerezo gituruka he kugira ngo bihinduke ushobora kuba uri umufana w'umupira w'amaguru hano mu Rwanda wicaye hano mu Rwanda ukareba uti ariko giye ndabona wenda izamu rikwiriye kwigira hejuru ho metere imwe cyangwa ndabona izamu ari rinini barigabanya ukamotivatinga cyangwa se ugasobanura ibyo ushingiraho kugira ngo utange icyo gitekerezo ukandikira ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru waryawe buri gihugu kiba gifite ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru riba riri muri FIFA naryo noneho icyo gitekerezo cyagirayo bakakiga hari za komisiyo zinyuranye komisiyo ya technique iterambere ry'umupira w'amaguru bakakiga basanga gifite ishingiro nabo bumva ari ikintu cyagombye kuryoshya umupira w'amaguru bakacyandikira rwa rwego rwa IFAB uri ya rwego ruterana kabiri mu mwaka mu kwezi kwa gatatu mu kwezi kwa cyenda rwiga ibintu byavuye ku isi hose iyo babonye ikintu gishobora kuba gifite ireme baragifata bakagishyira bakakikorera igerageza nk'imyaka ibiri mu mafederasiyo y'Iburayi muri divizio ya kabiri bakashyira muri ibyo bihugu bakakitestinga bakagerageza bakareba babona kigize success cyangwa se ari cyiza noneho rero bakazakemeza mu rwego rwabo kigatangira gukurikira noneho bakatugezaho changes cyangwa se modifications zabaye badusaba ko dutangira kuzikurikiza ku itariki iyi muri make yarongo uko impinduka z'umupira w'amaguru z'amategeko y'umupira w'amaguru zigenda zibaho izi rero tugiye kurebera hamwe zigamije iki babikoze bino izi mpinduka zabaye zari zigamije iki Iki rero ni igice twahariye ihuguri hamwe na RTV Sports aratangiye Gasingwa aduha gakeregeshwa azadusobanura kugera arangiye ariko muri iki gice cyo kwihugura tuzanihugura byinshi